Jambere na makuru. Amakuru ya vile mjibu hili jano hino. Yosu yosu mdara nyumvisi. Itunze radio nuhumva makuru. Yukuri radio Rwanda. Nuhumvi vigano yuwa kuri radio Rwanda. Kusunumvi radio ikumariji. Ubuna ka radio kanje kaba kumusegu. Iya makuru ajeze nzisa haya ayo kujirango nuhumve. Aho abandi wajeze. Tubashimiye mwese mwahisemo gukurikira gahunda za Radio Rwanda n'umwe atugiye kubageza amakuru mu Kinyarwanda muri kumwe na Martin Nyirijabo nange ndi Ferdinand Uwimana. Dore ingingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibanda. Perezida wa Repubulika Paul Kagame avuga ko ubufatanye hagati ya Afurika n'Uburayi bukwiye no kwibanda ku mikoranire hagati y'abashakashatsi mu buvuzi n'ibigo by'ubuzima yaba iby'Afurika n'iby'Uburayi mu kubaka hazaza heza h'isi. Ubufaransa bwahaye u Rwanda inguzanyo ya miliyari 24 z'amafaranga y'u Rwanda zakoreshwa mu gutera inkunga ibigo by'ubucuruzi buciriritse byashegeshwe n'icyorezo cya COVID-19. Mu Rwanda hubatswe ibitaro byimukanwa bizajya byifashishwa mu guhangana n'icyorezo cya kwaduka. Ibitaro byita koko ku byorezo byonyine bishobora kuba byanakimukanwa ni ibitaro bifite ubushobozi bw'uko dushobora kuba mu masaha 48 dushobora kuba twabyimura tukajya guhangana n'icyorezo hahandi hashobora kuba hari imibare minini. Ibitaro bifite ibitanda 100 bifite ibitanda 24 muri ibyo 100 by'umwihariko bishobora kwita ku ndembe. Uwo ni Dr. Colonel Ntihabyose tukaza kumwumva ku buryo burambuye muri aya makuru. Naho ikigo cy'igihugu cyiteganyagiye Meteo Rwanda cyavuze ko imvura y'itumba izaba nk'isanzwe igwa mu bihe byiza ariko hari aho ishobora kwiyongera ikaba yanateza ibiza birimo imyuzure n'umuyaga mwinshi. Umukuru wavugwa hirya no hino mu isi nyuma y'uko ingabo z'Ubufaransa zitangaje ko zigiye gukura ingabo zabwo muri Mali. Ubutegetsi bwa Mali bwasabye ko izo ngabo zihita ziva muri icyo gihugu vuba na bwangu. Muri Mozambique ho minisitiri w'ingabo yavuze ko abaturage bari baravuye mu bya mu ntara ya Cabo Delgado kubera ibitero by'abakora iterabwoba bashobora bose gusubira mu ngo zabo guhera mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka. Igisirikare cy'u Burusiya cyo kizakora imyitozo yo kugerageza ibisasu bya kirimbuzi kuri uyu wa gatandatu uri ku munsi w'ejo. Ni imyitozo izakorwa hari Perezida Vladimir Putin nk'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Burusiya. Tubafitiye amakuru ajyanye n'imikino. Tour du Rwanda kuri iki cyumweru iratangira ni mu gihe shampiyona y'umupira w'amaguru ku munsi wayo wa gatatu nayo ikomeza muri iyi weekend. Izo zari ingingo mu kanya ni ku buryo burambuye. Tanga ibitekerezo muri aya makuru ku butumwa bugufi SMS andika Rwanda usiga umwanya wandika ubutumwa ubwohereze kuri 5574. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi mushobora kubyohereza munyuze kuri Twitter na Facebook bya Radio Rwanda hose turi buze kubibona. Perezida wa Repubulika Paul Kagame aravuga ko umuryango wa Afurika yunze ubumwe uri gufasha ibihugu bya Afurika kuzamura ingengo y'imari ishyirwa mu rwego rw'ubuzima kugira ngo intego yo kubaka inzego z'ubuzima zihamye kandi zikomeye igerweho. Nibyo umukuru w'igihugu akaba yanagaragaje ko ari naho hakwiye gushingira ufatanye hagati ya Afurika n'Uburayi mu rwego rw'ubuzima. Ibi yabivuze ubwo yarayoboye inama yavugaga ku mugambi wo gukorera inkingo za COVID-19 ku mugabane wa Afurika. Nimwe mu nama zaranze imirimo rusange y'inama ihuza umuryango umwe bw'Uburayi n'uwa Afurika yunze ubumwe. Inama yaberaga i Bruxelles mu Bubiligi yasoje imirimo yayo kuri uyu wa gatanu. Umukuru w'igihugu yavuze ko isaha n'isaha ashobora kwaduka ikindi cyorezo. Ati niyo mpamvu kubaka ubushobozi bwo kwikorera inkingo ari ingenzi kandi byaba byiza bikozwe mu buryo bwa vuba. Perezida Kagame kandi yagaragaje ko imbogamizi igihari mu gukorera inkingo muri Afurika ari ikibazo cyo gutanga ikoranabuhanga ryifashishwa mu gukora izo nkingo n'amahugurwa ku bakozi. Avuga ko kuba abakozi bahugurwa hakabaho no kubaka ubushobozi bw'ubugenzuzi mu by'ubuziranenge byaba ari ingenzi muri ubwo bufatanye hagati y'impande zombi Afurika n'Uburayi. Umukuru w'igihugu kandi yerekanye ko ubufatanye hagati ya Afurika n'Uburayi bukwiye no kwibanda ku mikoranire hagati y'abashakashatsi mu buvuzi n'ibigo by'ubuzima yaba ku ruhande rwa Afurika n'Uburayi kandi ko muri uwo murongo byatuma icyorezo cya COVID-19 kiba umusemburo wo kubaka hazaza heza h'isi. Muri iyi nama yanitabiriwe na Perezida wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa, Minisitiri w'Intebe w'Ububirigi ndetse n'abandi bayobozi
niho ahise hatangarizwa ko hari ibihugu bitandatu bya Afurika byatoranyijwe gutangira gukora inkingo za COVID-19 hifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga bwa mRNA n'uburyo bwifashishijwe n'ibigo bikomeye nka Moderna na Pfizer BioNTech mu gukora inkingo za COVID-19. Ibyo bihugu na Afurika y'Epfo, Misiri, Kenya, Nigeria, Senegal na Tunisia byatoranyijwe n'ishami rya Loni ryita ku buzima OMS kugira ngo bitangire bikore mu buryo bwihuse inkingo za COVID-19, ariko no mu gihe kizaza ibyo bihugu bikazakora n'inkingo zikingira izindi ndwara. Muyandi makuru ajyanye n'ubuzima n'icyorezo cya COVID-19 no guhangana nacyo, hano mu Rwanda abarwayi ba COVID-19 batangiye kwakirwa mu bitaro bishya bishobora kwimukanwa ibizwi nka Mobile Hospital byubatswe mu karere ka Bugesera iruhande rw'ibitaro bya Nyamata. Minisiteri y'ubuzima isobanura ko ibitaro birimo byose bikenerwa mu kurwanya ibyorezo. Umuyobozi mukuru muri Minisiteri y'ubuzima ushinzwe ubuvuzi rusange Dr. Colonel Ntihabose arasobanura impamvu guverinoma y'u Rwanda yatekereje kubaka ibitaro. Ni gahunda y'igihugu yo gukomeza kubaka urwego rw'ubuvuzi rushobora kuba rwahangana n'ibyorezo. Tumaze imyaka ibiri duhangana na COVID, ariko urebye aho u Rwanda ruherereye, duturanye n'abaturanyi bakunda kugira ibyorezo, bisaba yuko igihugu cyacu gihora cyiteguye kuba cyakumira cyangwa cyahangana n'icyorezo cyaba cyageze mu gihugu. Muzi ko nka Congo imaze kugira ibyorezo bya Ebola bitandukanye byagiye biza bikarangira mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda, bakunda kugira ikindi cyorezo cyitwa Marburg n'ibindi byorezo bishobora kuba byaza. Ukomeza rero kuba ku rwego rw'ubuvuzi niyo ntego y'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu. Muzi ko umwaka ushize mu nkundura zose uko zigera kuri enye ntabwo igihugu kigeze kigira ikibazo cya oxygene, kubera yuko igihugu cyashyize imbaraga mu kugura amamashini ashyizwe mu bitaro birenga 24 kugira ngo tugire ubushobozi bwo kuba twakora umwuka uhagije twaha abarwayi. Rero nibwo twatekereje yuko mu guhangana n'iki cyorezo muri imyaka ibiri, muzi ko twagiye dukoresha ibitaro bitandukanye bitewe n'inkundura uko yagiye ibaho. Twize gukoresha Kanya tugitangira, dukoresha ibitaro bya Nyarugenge, inkundura yaza tugafungura Gatenga, tugafungura Kanyinya, tukajya mu bindi bitaro, twize gukoresha ibitaro bya Kinihira. Iyo ukoresheje ibitaro gutyo bisaba yuko abarwayi baganaga bya bitaro bajya mu bindi bitaro bituranye, akaba icyo dushobora kwita mu cyongereza disruption ya service. Aho rero nibwo igihugu cyatekereje kikavuga ati wakubaka ibitaro byita koko ku byorezo byonyine bishobora kuba byanakimukanwa, nibyo bitaro byatekerejwe. Ibitaro byubatswe hafi ibitaro bya Nyamata imbere y'iriya hoteli. Ni ibitaro bifite ubushobozi bw'uko dushobora kuba mu masaha 48, abahanga babyubatse niko batubwiye, dushobora kuba twabyimura, aho dushobora kuba twagira imibare myinshi y'icyorezo. Muzi ko twize kugira ibyo bibazo za Rusizi, ubwo bifite ubushobozi uko dushobora kuba twabyimura tukajya guhangana n'icyorezo hahandi hashobora kuba hari imibare minini. Ibitaro bifite ibitanda 100, bifite ibitanda 24 muri ibyo 100 by'umwihariko bishobora kwita ku ndembe zirembye cyane, harimo ibitanda 8 bifite n'amamashini afasha abarwayi guhumeka. Mu kindi nacyo cy'umwihariko kiri muri ibyo bitaro, twagiye tugira ingorabahizi mu gihe cya COVID, ni imashini ishobora gufasha kuyungurura amaraso mu mpyiko bita dialysis machine. Ubu ngubu mu bitaro bya Kanyinya, mu bitaro bya Nyarugenge, uko twari byari bimeze mu rwayi twasangaga impyiko zidafite ubushobozi bwo kuyungurura amaraso, byasaba ko tumujyana yaba mu ijoro cyangwa ikindi gihe ari nko muri weekend aho dufite ayo mashini, hanyuma tukamufasha tukongera tukamusubiza muri ibyo bitaro bya Kanya cyangwa Nyarugenge mbere, hanyuma za mashini zikaba zasukurwa. Ariko ibi bitaro bizaba bifite iyo mashini y'umwihariko. Ndetse ikindi kibazo twagiye tugira mu gukorera Kanyinya wenda Nyarugenge ho byari bishoboka, kuko burya indwara z'ibyorezo ntabwo zivanaho izindi ndwara ko zabaho cyangwa n'ubundi n'izindi conditions. Ndavuga nk'umubyeyi utwite ushobora kuba yashaka kubyara abazwe ariko akaba afite COVID. Muri ibitaro by'umwihariko tuba dufitemo amaseta abiri yo kubagiramo, ku buryo icyo umuntu yaba arwaye cyose kiyongera kuri COVID gikeneye kubagwa dushobora kuba twabagiramo. N'ibitaro rero ubona byiza bije gusubiza ibyo igihugu gitekereza gukomeza gukumira ndetse no guhangana n'indwara z'ibyorezo. Kuki byashyizwe mu Bugesera ariho byahereye no kubera iki? Twatekerezaga muri Kigali mbere, habayeho ibitekerezo byinshi, ariko tuza kubona ko muri Bugesera ni hafi ya Kigali. Kandi nk'uko mwagiye mubona mu guhangana n'icyorezo cya COVID,
umujyi wa Kigali wagiye ugira umwihariko mu mibare myinshi twagiye tugira, kugira rero ibitaro nk'ibi byakira abagize indwara z'ibyorezo muri Kigali cyangwa hafi ya Kigali bidufasha mu byo twita patient evacuation, kwa kundi tuvana abarwayi mu rugo cyangwa tukavana mu bitaro mu gihe bagize za ndwara z'ibyorezo tukajya kubitaho. Aho twa twabonye ikibanza rero ni hafi y'ibitaro bya Nyamata, kandi nawe ni umujyi ugenda ukura, tubyubakayo nkuko twabivuze. Kubera iki mwatekereje kubaka ibitaro byo muri ubu buryo mu gihe imibare y'abandura COVID-19 yagabanutse, abajya mu bitaro nabo baragabanutse kimwe n'abaremba, no kubera iki? Ntabwo urugendo rwo kubaka ibitaro ari urw'aka kanya, muri kwa gutekereza kure igihugu gihora gishyize imbere. Ni ibintu bimaze hafi imyaka ibiri tugitangira kurwana n'iki cyorezo cya COVID, hajemo igitekerezo tugira inama n'abayobozi bakuru b'igihugu yuko twakubaka urwego rw'ubuzima rukomeza guhangana, dukomeza no gukoresha ibitaro byari bihari, nabivuze gukoresha Nyarugenge, Kanyinya, Gatenga, abarwayi baganaga ibyo bitaro bakajya ahandi. Dutangira uwo mushinga nawo ufata igihe kitari gito, umwaka urenga, kujya mu masoko, gutsindira isoko, abahanga baturuka muri Turukiya bakaba ari baza kubitwubakira, urugendo rwafashe igihe kirenga umwaka wo gatoya. Ntabwo twabitekereje aka kanya, ahubwo aka kanya nibwo tubonye imbuto z'ibyo bitekerezo, twagiremo inama n'abayobozi bakuru b'igihugu ndetse no kujya muri izo ngamba bigeze aho byakira abarwayi ba mbere bashobora kuba bajyamo. Dr. Corneille Ntihabose ni umuyobozi mukuru muri Minisiteri y'Ubuzima ushinzwe ubuvuzi rusange. Martin, ibitaro bishobora kwimukanwa ariko biri no kuba u Rwanda rwiteguye kuba rwahangana n'ibindi byorezo byose byaba bigaragaye, ndetse no kuba rutagorwa no kuvuga ruti tugize abarwayi benshi tubuze uko tubakira, ubu ni uburyo bwo kwitegura mu guhangana n'ibyorezo. Ibyorezo uko byaba bimeze kose, akaba no ku mashusho bugaragara ko ari ibitaro byiza cyane. Duhindura ingingo mu yandi makuru, nuko kuri wa gatanu abagize ihuriro ry'abagize inteko ishinga amategeko ryo kurwanya jenoside n'ingengabitekerezo yayo, ndetse n'abagize ihuriro rihuriyemo abadepite n'abasenateri barwanya ruswa batanze ibiganiro ku rubyiruko rwo mu mashuri yisumbuye mu mujyi wa Kigali, n'ibiganiro byahawe abanyeshuri mu mashuri yisumbuye ku rwunge rw'amashuri rwa Kabusunzu mu karere ka Nyarugenge, no ku rwunge rw'amashuri rwa Karembure mu karere ka Kicukiro. Ikiganiro cyatanzwe n'abagize ihuriro rishinzwe kurwanya jenoside kibanze ku gufasha urubyiruko kurushaho gusobanukirwa ukuri kuri jenoside yakorewe abatutsi, no kugira uruhare mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside ihakana n'ipfobya ryayo. Banaganirijwe kandi ku mateka ndi umunyarwanda. Ni mu gihe ikiganiro cyatanzwe n'abagize ihuriro ry'abagize inteko ishinga amategeko barwanya ruswa kibanze ku bubi bwa ruswa no guharanira kwimakaza ubunyangamugayo n'izindi ndagaciro zo mu muco nyarwanda. N'ibiganiro urubyiruko rwiga mu mashuri yisumbuye ruvuga ko rwungukiyemo byinshi. Icyo nakuyemo ni uko igihe cyose nasabwa ruswa cyangwa byaba ngombwa ko hari aho nari ngomba kuyitanga kugira ngo ngire icyo ngeraho, ngomba guhakana, ntagomba gushyigikira icyo ari cyo cyose cyansaba gutanga ruswa. Mu gihugu twagize ibibazo byinshi, habayeho jenoside yakorewe abatutsi, ariko twebwe abanyeshuri ntago twabyumvaga neza cyane. Hari ababyumvaga gutyo bihita, hari ubwo twabyigaga abarimu bakabica ku ruhande kuko bazi ko ngo turabizi ngo tubiganezwaho cyane, ariko twishimye kuba twabonye abayobozi baza kubituganiriza bakatubwira uburyo byatangiye bakatubwira n'uko byarangiye. Abasenateri n'abadepite bavuga ko kuganiriza urubyiruko birufasha kwiyubakamo indangagaciro zifuzwa k'umunyarwanda no gushyira imbere icyateza imbere igihugu. Aba ni Honorable Nyirasafa Esperance, ni Vice Perezida wa Sena, na Honorable Eda Mukabagwiza, Vice Perezida w'Umutwe w'Abadepite. Gahunda ya Ndi Umunyarwanda ariko iza nk'igisubizo cy'ingorane twahuye nazo by'isenyuka ry'ubunyarwanda ryanatugejeje kuri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Twasanze rero ahangaha muri Groupe Scolaire ya Karembure twaganiriye, abana twabonye bafite ibitekerezo bizima babajije, twabasobanuriye ibijyanye n'iyo ngingo, ariko ikidushimishije ni uko turangije abana bafata ingamba zo kwanga kujya mu ruhande rw'abapfobya jenoside cyangwa bakanayihakana, ndetse biyemeza ko nk'urubyiruko bagomba kubirwanya bivuye inyuma, niyo byaba ari ababyeyi babo baba bafite ibyo bitekerezo. Kurwanya ruswa rero nanone ni imwe mu ndangagaciro n'ubundi iranga umunyarwanda mwiza twifuza, ni ukuvuga ngo nabyo ubwo twabibigishije aba bana bazamukanye indangagaciro yo kurwanya ruswa
kwirinda ruswa ngira ngo ya miyoborere dushaka kubaka noneho nibo bayobozi bejo bazafasha n'ababyeyi babo bazafasha imiryango bazafasha abaturanyi kurwanya ruswa no kuyirinda. Tukomeze n'andi makuru by'umwihariko makuru ajyanye n'ubukungu. Nibyo kuri wa gatanu Leta y'u Bufaransa binyujije mu kigo cyayo gishinzwe iterambere mpuzamahanga AFD yahaye u Rwanda inguzanyo ya miliyari 24 z'amafaranga y'u Rwanda azakoreshwa mu gutera inkunga ibigo by'ubucuruzi buciriritse ndetse n'inkunga ya miliyari 5 izakoreshwa mu guteza imbere ururimi rw'igifaransa mu Rwanda. Reka tubibaze Dive Owaye. Miliyoni 20 n'igice z'amayero y'inguzanyo Ubufaransa bwahaye u Rwanda azakoreshwa na banki y'igihugu itsura amajyambere BRD iyaguriza ibigo by'ubucuruzi buto n'ubuciriritse byakomwe mu nkokora na COVID-19. Ku rundi ruhande, miliyoni 5 z'amayero zatanzwe nk'inkunga zo zizakoreshwa na Minisiteri y'Uburezi mu kongerera abarimu mu mashuri abanza ayisumbuye n'ay'imyuga ubumenyi ku rurimi rw'Igifaransa. Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi Dr. Uzziel Ndagijimana avuga ko ubufatanye hagati y'ibihugu byombi bugeze ku ntera ihambaye kuko guhera muri 2019 kugeza ubu Ubufaransa bumaze guha u Rwanda asaga miliyari 200 z'amafaranga y'u Rwanda. Amasezerano yombi ajyanye n'ubufatanye mu rwego rwagutse hagati y'ibihugu byacu byombi aho kuva mu mwaka 2019 tumaze kujyana amasezerano ndetse imishinga imwikaba yaratangiye navuga nk'amafaranga y'inguzanyo agenewe programu yo kwihutisha ikwirakwizwa ry'amashanyarazi mu gihugu twabonyeho miliyoni 80 z'amayero twavuga amafaranga twahawe mu buryo bwihuse muri cya gihe twari duhanganye n'icyoro cya COVID-19 miliyoni zigera kuri 60 z'amayero hari amafaranga twabonye yo gufasha ishuri ry'imyuga n'ubumenyingiro rya Tumba ndetse n'amashuri ya TVT akikije miliyoni zigera kuri 70 kugeza ubu tumaze kubona inkunga irenga amamiliyoni 175 z'amayero izamaze kurangira ariko hari byinshi tukiganiraho imishinga ikigwa nayo ifizaduha andi mafaranga atubutse. Inkunga n'iguzanyo Ubufaransa bwahaye u Rwanda yanyujijwe mu kigo cy'Ubufaransa gishinzwe iterambere mpuzamahanga Agence Française de Développement AFD giherutse gufungura ibiro mu Rwanda ahagana mu mpera z'umwaka ushize wa 2021. Ambasaderi w'Ubufaransa mu Rwanda Antoine Humphrey avuga ko ibikorwa nk'ibi biri mu murongo wo gushimangira imibarire myiza hagati y'ibihugu byombi. Ibi bivuze ko turi mu murongo mwiza w'inshingano z'ikigo cy'Ubufaransa gishinzwe iterambere mpuzamahanga AFD, ariko nanone muri rusange turi mu murongo nyawo wo gushyira mu bikorwa ibyo abakuru b'ibihugu byacu byombi bashyizeho umukono mu ruzinduko rw'amateka Perezida Macron yagiriye hano. Mu bigaragara, Perezida Macron yahaye agaciro gakomeye umubano mwiza hagati ye na mugenzi we Perezida Paul Kagame. Icyo twifuza rero ni uko uwo mubano wasugira ugasagamba kabone n'ubwo mu Bufaransa hateganyijwe amatora y'umukuru w'igihugu. Nta gushidikanya ko umubano ari mwiza kuko uretse abantu ni umubano ushingiye ku bihugu n'inzego, kandi umubano hagati y'u Rwanda n'u Bufaransa ntabwo ukiri ku rwego rwo kuzahurwa, ahubwo tugeze aho kuwushimangira no kuwagura mu nzego zose. Inguzanyo ya miliyoni 20 z'amayero Ubufaransa bwahaye u Rwanda azishyurwa mu gihe cy'imyaka 13 ku nyungu iri hasi cyane. Diva Wayo, Radio Rwanda, i Kigali. Mu karere ka Karongi hari abaturage cyane cyane abo mu bice by'icyaro muri aka karere bavuga ko batoroherwa no kwivuza indwara z'amenyo kubera ko ku bigo nderabuzima ubuvuzi butahatangirwa kandi ari byo bagana cyane. Bifuza ko bakwegerezwa ubwo buvuzi mu buryo buhoraho. Afrodis Muhire arakomeza. Zaraturembeje nange hambere habaherutse kunkura hano haruguru. Indwara z'amenyo ni zimwe mu z'abaturage cyane cyane bo mu cyaro bavuga ko zikunze gufata benshi. Ni indwara kandi ubuvuzi bwazo cyane cyane nko gukura iryinyo butaboneka ku bigo nderabuzima dore ko ari byo bibegereye. Hari abaturage bo mu murenge wa Rwankuba bavuga ko ibi ari imbogamizi. Ni ukujya ku kibuye baguharandefu bakaduha ukwezi. Iryinyo ryakurembya ukazakurwa mu kundi kwezi byatubereye ikibazo. Kwivuza amenyo noneho koko iri terambere ko rije nakwizwaga imbugita none bakaba bavuga ngo uzikuze mu kwezi gutaha. Nta kintu njya nikora kubera amenyo. Iyo iryinyo riri kukurya mutwe ntujegera noneho mu matwi induhita zikaje umve mana murika mu kanwa kanyu yashizemo hariho ntikuje mu banyarwanda ku kibuye najya nuko murika murebe haracyarimo ariko hari ibihanda bigenda bindya hano iyo ndi kujya n'ibinyigisha birange ni ikibazo kwivuza amenyo cyo nifuza twabona muganga hafi
udufasha mu gihe baturumbagize hari bakavuga ngo tuzaje ku kibuye cyangwa ku uyu munsi yaba umwana usanga arwaye amenyo umfite abana bose babiri barwaye amenyo kandi iginyo bikujegeza hano mu mutwe rigatera imisonga rikagwa hano rikagaba hano kagabana hano haruguru twasabaga muganga niba umuntu agutakiye ku uyu muntu atagahita gukura amenyo mu gushaka kumenya ubukana bw'iki kibazo twegereye umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Musango Sœur Prisca Mukamana atangaza ko ubwo abakozi b'ibitaro bikuru bya Kibuye baheruka kuza kuvura abarwaye amenyo kuri iki kigo mu kwezi kwa cumi k'umwaka ushize ku munsi umwe haje abaturage basaga ijana kandi harimo benshi bahawe serivisi zo gukurwa amenyo uyu muyobozi yakomeza asobanura ko hamwe no kubona umubare w'abaza kwivuza amenyo basabye ko bahabwa uburenganzira bwo kuvura amenyo kuko barahari muri aka gace duherereyemo biragaragara ko kano gace kari kure y'ibitaro bikuru bya Kibuye ahantu hari imihanda mibi kugera ku bitaro bikuru bya Kibuye biragorana mwe do transport umuntu ashobora gutanga ibihumbi umunani kujya no kugaruka cyangwa ibihumbi icumi kubona amafaranga yawe nabago bibagoye turabavura ku buryo tubagabanyiriza ububabare mu gihe bari kubabara ariko tukabona transferi abenshi rero tubahaye transferi ntabwo bemera kujya ku bitaro ahubwo bahitamo kujya kwivuza ku buryo buboroheye bwa Kinyarwanda rimwe na rimwe bakabakura bakoresheje uburyo gakondo amenyo iyo bayaciriyemo cyangwa se bakabakura nabi biba ngombwa yuko baza tukaba transferi bakajya ku bitaro bikuru bya Kibuye icyo gihe hariho n'abatabasha kuza bakaba bahera mu rugo cyangwa se bakaza bagera hano ku kigo nderabuzima bakagera barembye cyane ku buryo usanga bigoranye twari twifuje twandikira RBC turacyategereje igisubizo kugira ngo iyo serivisi ibe yaza ku kigo nderabuzima umuyobozi mukuru w'ibitaro bikuru bya Kibuye Dr. Ingene Violette avuga ko ibikorwa byo kujya kuvura amenyo mu bigo nderabuzima bihenze akaba ariyo mpamvu ibigo nderabuzima bikwiye gufashwa kugira ibikoresho byabigenewe byo kuvura amenyo kuko ngo iyi niyo mbogamizi ikomeye ihari ubuvugizi twarabukoze kandi uri gutangira gutanga umusaruro aho ku mbonerahamwe y'imirimo mu bigo nderabuzima hashyizweho umuganga uvura amenyo ku buryo ibigo nderabuzima bifite ibikoresho byatangiye guhabwa abo ba dental therapist hamwe na hamwe aho batari bashobora kuboneka ibitaro twoherezayo dental therapist wacu byibuze buri cyumweru akajya kubafasha abandi ibitaro bikora outreach byibuze rimwe mu gihembwe tukajyayo n'abakozi bacu tukajya gutanga iyo serivisi umva ko ariko ni gakeya kubera yuko nako tuba dufite abakozi aho tugomba kwakira ku bitaro ariko no kujyana n'izo serivisi tuzimuye mu bigo nderabuzima icumi dufite ntabwo twabikora buri gihe ngo bikunde rero ubuvugizi turi kubukora icyo dutegereje ni uko ibigo nderabuzima bidashoboye kwigurira ibyo bikoresho RBC na Minisiteri y'Ubuzima bashaka uburyo byagera hose rero usanga bisa nk'ibihenzeho gusumbya uko uvura indwara zisanzwe ariko ntibyagombye guhenda kuko n'indwara ubundi zirindwa iyo ugize isuku y'amenyo akaba ari nacyo turi gushyira imbaraga cyane kugira ngo habeyo kujya gukangurira abantu kumenya uko birinda indwara zo mu kanwa amikoro make no kubakure kw'ibitaro bivura amenyo ugereranyije n'aho batuye ni zimwe mu mbogamizi abaturage bamwe bagaragaza yuko zituma uburwayi bw'amenyo iyo bagezeho bubazonga gusa ibigo nderabuzima byatangiye gusaba yuko byakwemererwa gutanga izi serivisi kugira ngo bifashe abaturage benshi babigana Afrodis Muhire Radio Rwanda Ikarongi hari ibitekerezo bya tugezeho Ferdinand ni byinshi cyane Leonce Neymar yagize ati ya abaturage batuye mu karere ka Karongi barababaye nk'uko byumvikana birakwiye ko bafashwa bakegerezwa serivisi z'ubuvuzi cyane cyane ubw'amenyo kugira ngo bajye babona aho bivuriza amenyo ubuyobozi bubafashe bubahe ivuro ry'amenyo hafi yabo ikindi kandi turabashimira ku makuru meza mudahema kutugezaho natwe tumushimire Patrick ku cyato nagize ati ndabumvira ku cyato abaturage bafashwe begerezwe ubuvuzi bw'amenyo bityo bakomeze kugira ubuzima bwiza uyu witwa Emedie niko yitwa kuri Facebook ati twishimiye ibyo bitaro byimukanwa byo kwakiriramo abarwayi ba COVID-19 bakavurwa bizadufasha gukomeza gukurikirana abafite ubwandu kandi nabo babirinde kuzahazwa n'icyorezo Maniriho Jean Pierre na ati nukuri ni byiza kuba mu Rwanda hubatswe ibitaro byimukanwa mu guhangana n'ibyorezo bya hato na hato bigenda bigaragara hirya no hino mu gihugu bizadufasha bizadufatira runini ariko kandi dukomeze kwirinda icyorezo cya COVID-19 kuko kiracyahari twere kwirara Uwimana Jean de Dieu nawe yagize ati twishimiye iyo nama Perezida wa Repubulika Paul Kagame yitabiriye kandi nk'uko yabivuze gufatanya hagati ya Afurika n'indi migabane byafasha benshi mu kwiteza imbere no kuzamura ubukungu bw'ibihugu muri rusange ndacyayisenga Jean Claude nawe yagize ati
n'igicumbi. Ni byiza kuba hubatswe ibyo bitaro byimukanwa bizakira abarwayi ba COVID-19 bizadufasha gutuma COVID tuyirandura vuba, kandi dukunda amakuru meza mutugezaho. Dukomeze n'amakuru twabateguriye by'umwihariko iteganyagihe. Nibyo, ikigo cy'igihugu gishinzwe ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda cyatangaje ko muri rusange imvura yitumba, no kuvuga guhera mu kwa gatatu kugeza mu kwa gatanu, imvura iteganyijwe ari imvura ingana n'isanzwe igwa mu bihe byiza mu bice byinshi by'igihugu. Gusa ngo haraho iyi mvura iteganyijwe kuziyongera gato, nko mu ntara y'Iburasirazuba, igice kinini cy'intara y'Amajyaruguru, no mu majyepfo y'intara y'Iburengerazuba. Kuri wa gatanu rero nibwo iki kigo cyatangaje iteganyagihe ry'imvura y'igihe cy'itumba 2022. Umuyobozi mukuru w'iki kigo gishinzwe ubumenyi bw'ikirere Mabre Gahigi aragaruka ku buryo iyi mvura izagwa ndetse n'ingamba zikwiye gufatwa. Iteganyagihe ry'itumba rero kuva mu kwezi kwa gatatu kugeza mu kwa gatanu riragaragaza ko imvura ikomeje mu bice byose by'igihugu, aho iteganijwe kuzaba nyinshi ni mu bice by'amajyaruguru y'igihugu ndetse n'amajyepfo y'Iburengerazuba, aho hateganijwe hagati ya milimetero 500 na 600 muri icyo gihe cy'amezi atatu. No mu bindi bice bitandukanye haragaragara ko imvura izazamukaho gatoya, tujyanje n'impuzandengo y'igihe kirekire, no kuba imyaka 30-40 mu bihe bitambutse. Ikindi ni bijyanye n'igihe, nk'uko mwarimu bikomojeho uko igihembwe kiba kingana, imvura iteganyijwe kuzacika mu bice byinshi, iteganyijwe kuzacika mu cyumweru cya nyuma cy'ukwezi kwa gatanu, ariko kwa Gicurasi, ariko mu bice by'Iburengerazuba biragaragara ko ishobora kuzacika mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatandatu. Tumaze iminsi rero dufite imvura mu bice bitandukanye by'igihugu. Muri iki gihe tuvuye mu kwezi kwa mbere no kwa kabiri, tumenyereye nk'igihe cy'urugaryi, aho akenshi abantu baba biteguye izuba, ariko muri uyu mwaka siko byagenze. No mu iteganyagihe ryatambutse mbere twagiye tubigaragaza ko imvura ikomeje kuba nyinshi muri icyo gihe, hakaba rero ko twese dufatanya inzego zose kugira ngo iyi mvura ikomeje kugwa, igiye gukomerezaho n'iyitumba nk'uko bigaragara mu bipimo dufite, kugira ngo twese twitabire ibikorwa bijyanye no kurwanya isuri. Hari gahunda nyinshi ziteganijwe, zaba iz'umuganda, gusibura imiyoboro y'amazi, si n'imvura gusa, byagiye bigaragara ko no mu bipimo bindi dufite hari aho n'umuyaga ugenda uba mwinshi. Ibikorwa bijyanye rero no gukumira ingaruka zaterwa yaba umuyaga yaba iyo mvura nyinshi bikaba bishyirwa mu bikorwa vuba, kugira ngo imvura y'itumba tuzayikuremo umusaruro, tunabasha kwirinda ingaruka mbi zishobora guterwa n'imvura nyinshi. Meteo Rwanda rero ikaba yasobanuye ko aho imvura iziyongera hashobora kuzaboneka ibiza birimo imyuzure, inkangu, umuyaga mwinshi, urubura, inkuba ndetse n'indwara zituruka ku mvura nyinshi. Abaturage bakaba basaba rero kwitwareka no gufata ingamba zo gukumira ibi biza. Ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere RGB cyamurikiye abayobozi mu ntara y'Amajyepfo ibyavuye mu bushakashatsi cyakoze mu mwaka 2021 ku bijyanye n'uko abaturage babona imiyoborere n'imitangire ya serivisi muri iyi ntara. Akarere ka Gisagara ni ko kaza ku mwanya wa mbere mu itangwa rya serivisi nziza, kakaba kari ku mwanya wa gatatu ku rwego rw'igihugu. Gusa uturere tubiri two muri iyi ntara y'Amajyepfo aritwo Ruhango na Kamonyi nitwo turi ku myanya ya nyuma mu gihugu hose. Konsulate Kamagaju arakomeza. Mu byo abaturage bo mu turere dutandukanye two mu ntara y'Amajyepfo batishimira, ubu bushakashatsi bugaragaza ko harimo ahanini serivisi bahabwa mu bijyanye n'ubuhinzi. Bamwe mu baturage bakaba bavuga ko ibi biterwa n'uburyo begerezwa ndetse ntibabonere ku gihe imbuto n'inyongeramusaruro. Ubu nibwo twagateye, none nta fumbire nta mbuto. Hakorwa ubuvugizi nk'amwe mwatuvuganira imbuto zikajya zizira igihe, kuko natwe tuba twiteguye guhinga tugahingira igihe. Bakagombye kujya batuzanira imbuto ya karenye tugatangira guhingira igihe. Hamurikwa ubu bushakashatsi hanashimwe kandi akarere ka Nyamagabe, aho mu myaka ibiri ishize kabaga kari mu myanya itanu ya nyuma ku rwego rw'igihugu.
ubu kakaba kaje ku mwanya wa 7 n'amanota 76 n'ibicumunani ku ijana. Umuyobozi w'aka karere Ildebrande niyo mungeri aravuga ko ibanga nta rindi uretse kuvugurura imikorere bashingiye ku byo banengwaga mbere. Twe dufite imyanya mibi havuguruwe imikorere y'inzego zatowe ku rwego rwo hasi no kuva ku rwego rw'umudugudu na kagari. Aha abayobozi bo ku nzego zo hasi guhera ku kagari kugera ku murenge bagiye begerwa bagakurikiranwa kandi bakagirwa inama aribyo byatumye akarere ka Nyamagabe kazamuka kakava mu myanya ya nyuma ubu ngo kakaba kari ku mwanya wa 7. Guverneri w'Intara y'Amajyepfo Alice Kayitesi avuga ko nubwo uturere twa nyuma ku rutonde rw'igihugu ari utwo muri iyi ntara ngo bagiye kureba uko bakwisuzuma kugira ngo barusheho guha serivisi nziza abaturage babagana. Kamonyi ni ya nyuma ni akarere ka 30 ariko nibura twishimira ko uturere dutana amanota yatwo yazamutse tugereranyije n'uko twari duhagaze umwaka washize. Inama dutanga rero nta yindi nuko aba bantu turi kumwe muri iyi nama bagenda bakareba ibipimo aho abaturage batishimiye serivisi bahawe akaba ariho dushyira imbaraga ndetse akatubwira icyo anenga cyangwa icyo yashimye kugira ngo tubashe kubishyiramo imbaraga twumva nabyo bizunganira ubu bushakashatsi bukorwa. Umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'imiyoborere Madame Kayitesi Usta asobanura ko uko ibyegeranyo bigenda bikorwa hari icyo bifasha mu kurushaho kunoza serivisi zigezwa ku baturage. Ibi ngo bitanga icyizere ko intego bihaye yuko muri 2024 imitangire ya serivisi izabigeze ku kigero cya 90% bazabigeraho. Umwaka ushize twari ku mpuzandengo ku rwego rw'igihugu ya 71, ubu uyu mwaka twagiye kuri 72. Hafi uturere twose dufite intambwe twagiye dutera, ntabwo biragera aho tugana kuko turagana kuri 90% muri 2024. Urumva ko igihe dusigaranye atari kinini cyane kugira ngo inzego zishobore kugera aho zijya. Kuko icya mbere twahisemo nyine gukora imiyoborere ishingiye ku muturage. Icya kabiri ni uko iyo ubushakashatsi nk'ubu bubaye bagira icyo baheraho mu gusuzuma intambwe zabo, bitanga rero umusaruro cyane. Ubu bushakashatsi bugaragaza ko mu ntara y'Amajyepfo mu turere 10 twa mbere mu gihugu harimo 5 two mu Majyepfo aritwo Gisagara, Huye, Nyaruguru, Nyamagabe na Nyanza. Consolate Kamagaju mu karere ka Huye. Urakoze cyane Consolate Kamagaju. Umuryango mpuzamahanga uharanira kurwanya ubukene no kurengera abatishoboye Oxfam ugiye gufunga ibiro byawo Kigali mu Rwanda. Ibyo bikazakorwa bitarenze umwaka w'2025. Ese ni iki gitumye umuryango uhagarika gukorera mu Rwanda? Divi wayo yabikurikiranye. Imyaka 40 irenze umuryango Oxfam ukorera mu Rwanda. Icyakora ibikorwa by'uyu muryango mu rw'imisozi 1000 bigomba kuba byarangiye bitarenze mu mwaka w'2025. Umuyobozi wa Oxfam mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba n'ihembe rya Afurika, Palvin Ngala, avuga ko uyu muryango wahisemo gufunga ibiro byawo Kigali nyuma yo gusanga u Rwanda rumaze gutera intambwe igaragara muri gahunda zitandukanye, bityo uyu muryango ukaba warahisemo gukomereza ibikorwa byawo mu bihugu bigifite ibibazo bikomeye. Some of the things that we feel are important in terms of influence of Rwanda is in the form of the policies. Kimwe mu bintu dusanga u Rwanda rumaze kubamo intangarugero ni politike guverinoma yashyizeho. Kimwe mu bintu dushimira u Rwanda cyane ni uko uburinganire no guteza imbere umugore mu bijyanye n'ubukungu usanga biri ku isonga. Ibyo rero bihura neza n'ibyo dukora bijyanye no kuzamura imibereho myiza y'abaturage ku buryo ubona isano iri hagati y'ibyo u Rwanda rushyize imbere n'ibyo natwe dushyize imbere nka Oxfam. Aha nabaha urugero rw'ibyo twiboneye twese mu gihe Perezida Paul Kagame yayoboraga umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Yakoze byinshi bijyanye n'iterambere ry'ubukungu ku mugabane, ashyiraho ingufu mu bijyanye no gushora imari mu nzego z'ingirakamaro nk'ubuvuzi no kurengera abatishoboye, kandi koko twagera kuri byinshi muri izo nzego. Nibyo rero u Rwanda rufite byinshi rwafasha ko byahinduka ku mugabane, haba mu iterambere ry'ubukungu, amahoro, umutekano, iterambere ry'umugore, ari nayo mpamvu tuzakomeza ubufatanye n'abaturage ndetse na guverinoma y'u Rwanda. We continue to work with the people and the government of Rwanda. Umuyobozi mukuru w'ishami ry'igenamigambi no gukurikirana ibikorwa muri Ministeri y'Ubutegetsi bw'Igihugu Muringwa Prosper ashimira ubufatanye bwa leta na Oxfam, akizeza ko nta cyuho kizagaragara mu bikorwa byakorwaga n'uyu muryango. Cyambere nuko Oxfam itakoraga yonyine.
yafatanyaga n'imiryango itari ya leta ariko iyo y'abanyarwanda mujya mwumva za kokof mwumva duhamika dream mwumva dutera imbere n'imiryango y'abanyarwanda izakomeza kubaho kandi yamaze kubakirwa ubushobozi Oxfam bigizemo uruhare icyakabiri nayo makoperative yagize ubuzima gatozi agafashwa kubona ibishoro agafashwa mu mahugurwa akamenya kunoza imiyoborere imicungire y'umutungo nayo azakomeza abikore hanyuma ikindi nuko leta y'u Rwanda nayo irahari ibyo Oxfam yakoraga ntago ari byo yahimbaga yazaga ahubwo ireba mu cyerekezo cy'u Rwanda NST1 cyangwa imbere hakibaho za EDPRS zasubizaga Vision 2020 ubu rero ibi n'ubundi bisanzwe byanditswe muri gahunda y'iterambere ry'igihugu ku buryo bizakomeza ibyo Oxfam yafashije kugeraho na leta y'u Rwanda izabikomeza ifatanije n'aba bafatanyabikorwa n'abaturage guhagarika ibikorwa byabo mu Rwanda Oxfam izabikora mu byiciro kuko hakiri imishinga itatu cyangwa se projects eshatu uyu muryango utararangiza ariko yose ikazarangirana n'umwaka wa 2025 Divin Uwayo Radio Rwanda I Kigali Muyandi makuru agezweho muri rijoro nuko igihugu cya Mali cyavuze ko ingabo z'Ufaransa zigomba guhita ziva muri icyo gihugu mu buryo bwihuse nyuma yuko ku munsi w'ejo hashize Ufaransa ufatiye icyemezo cyo kuvanayo izo ngabo bitewe n'ubwumvikane buke buri hagati ya Mali n'Ufaransa nibyo n'ingabo z'Ufaransa ziri mu gikorwa cyiswe Barkhane mu kurwanya iterabwoba mu gace ka Sahel na Mali iriyo ibi rero byo kwirukana ingabo z'Ufaransa mu gihugu cya Mali byatangajwe n'ubuyobozi bw'inzocyuho bwa gisirikare uyoboye Mali muri iki gihe umuvugizi wa guverinoma ya Mali Colonel Abdoulaye Maiga yavuze ko ku Bufaransa bwaravuze ko bugiye gukura ingabo zabwo muri Mali ngo hari ukutubahiriza amasezerano yarari hagati y'ibihugu byombi ku bw'ibyo ko byabyiza izo ngabo zise ziva muri Mali mu gihe cyihuse mu gihe Mali saba ko izo ngabo ziva yuvuba na bwangu Nigeria yavuze ko yiteguye kwakira izo ngabo z'Ufaransa kugira ngo ikomeze ishimangire umutekano wayo cyane cyane ku mbibi Nigeria hana n'ibindi bihugu bikaba byatangajwe kuri uwo gatanu na President Mohamed Bazoum avuga ko rero biteguye gukorana n'Ubufaransa kuko Macron afata iki cyemezo cyo gukora izi ngabo yanatangaje ko zigomba koherezwa mu gihugu cya Nigeria Martin Niko bimeze muri Mozambique ministre w'ingabo yavuze ko abaturage bari baravuye mu byabo mu ntara ya Cabo Delgado kubera ibitero by'iterabwoba bashobora bose gusubira mu ngo zabo guhera mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka nibyatangajwe na ministre Christophe Ochume wavuze ko abakuri iterabwoba bacitse intege kandi ko bashize igihe batagaye ibitero k'umutekano no kugaruka buhoro buhoro muri utwo ture twari twarabaye indiri y'ibyihebe aho mu ntara ya Cabo Delgado Igisirikare cy'u Rusiya cyo cyavuze ko kizakora imyitozo yo kurasa ibisasu bya kirimbuzi ku munsi w'ejo kwa gatandatu. Ni imyitozo izakorwa hari na Perezida Vladimir Putin nk'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rusiya nk'uko byatangajwe na Minisiteri y'ingabo y'iki gihugu cy'u Rusiya. Ni imyitozo igiye kuba mu gihe ikibazo kiri hagati y'u Rusiya n'ibihugu by'Uburayi na Amerika ku ngingo ya Ukraine kikiri kibisi. Hari impungenge ko Uburusiya bushobora kugaba ibitero kuri Ukraine imyitozo izakorwa n'igisirikare yaba ikirwanira mu kirere ku butaka no mu mazi ikaba igamije kureba imyiteguro y'igisirikare cy'Uburusiya muri rusange no kureba niba ibisasu byabo byaba ibya kirimbuzi cyangwa ibizwi nka nuclear cyangwa ibisanzwe nabyo bimeze neza haracyari impungenge ko Uburusiya bushobora gutera Ukraine bikaba byitezwe ko na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yaza kugira icyo avuga ku biganiro bya diplomasi bimaze iminsi bikorwa kuri iki kibazo cya Ukraine hanarebwa uburyo bahosha uyu mwuka wo kuba Uburusiya bwatera Ukraine Ya hagezweho nuko uyu munsi ministre Mimoza ministre wa sport akaba yarari imusanze mu rwego rwo gufata cyangwa se kwifatanya n'abakinnyi ama equipe atataza itabira tour du Rwanda igomba gutangira ku cyumweru tariki 20 ni ku byo rero ministre akaba yasabye aba basore kwitwara neza dore ko undi mwaka 2021 tour du Rwanda yabereye Kigali ntabwo bitwaye neza bazenguruka igihugu bitewe n'amagare bitwaza yuko amagare ashaje batiteguye neza kuri ubu rero bakaba bahawe amagare ageze ku 8 mu magare 20 batumije bikaba rero minister yabisobanuye muri aya magambo yego umwuka umeze neza abakinnyi bafite morale nkuko mwabibonye kandi babyivugira bafite
intego yo gutsinda Tour du Rwanda. Ntabwo batekereza gutwara etape gusa, batekereza no kuba batsinda Tour du Rwanda. Mwuko meze neza, ibyo basabye gukorera hamwe nka team bakaba barabibonye. Bamaze igihe hano, bamaze iminsi 50 bari mu mwiherero bakorana na ma club atatu, ariko yose akorera hamwe kuko bose ari Abanyarwanda, kandi akaba ari ikintu cyiza kuba barabashyize hamwe bakabategura none ubwo bazagera mu kibuga cyangwa se mu muhanda bakazafashanya ku buryo uzatwara Tour du Rwanda azabaturukamo. Ikibazo cy'amagare cyakemutse kubera ko amagare noneho babonye ni amagare agezweho, ni amagare yasohotse muri 2021 akaba yujuje ibyangombwa byose, kandi akaba ari amagare babibonye biraborohera, kandi nabo bizeye ko gukoresha ayo magare bizabasaba imbaraga nkeya kuruta imbaraga bakoreshaga, cyane cyane ko bajyaga mu mukino wa Tour du Rwanda bagahura n'abandi bavuye hanze bafite amagare agezweho, bikabasaba imbaraga nyinshi. Ariko bigaragara yuko nubwo byabasabaga imbaraga nyinshi babaga bafite intego yo gutsinda. Orero ni minister wa sporo Mimoza, akaba mu by'ukuri yasabye aba basore kuzitwara neza bagahagararira u Rwanda, dore ko yabahaye n'ibendera ry'u Rwanda. Tour du Rwanda rikazatangira ku cyumweru, aho irisiganwa rizakinwa muri etape zigera ku 8, aho abasiganwa baziruka ibirometero bigera kuri 937. Naho tugarutse hano mu Rwanda, kandi n'ubundi ni shampiyona y'u Rwanda igomba gukomeza ku munsi w'ejo, aho ikipe zizagenda zikina mu buryo bukurikira. Ikipe ya AS Kigali ejo izakina n'ikipe ya Gorilla kuri Stade ya Kigali i Nyamirambo, mu gihe ikipe ya Gasogi ikipe ya Mukura Victory Sport mu karere ka Huye ikazakira ikipe ya Marine. Umukino nawo utegerejwe na benshi, wo ukazaba ku cyumweru kuri Stade ya Kigali i Nyamirambo, ukazahuza ikipe ya Kiyovu Sport. Kiyovu Sport ikaba yiteguye neza, nayo ikavuga yuko mu by'ukuri igomba gukomeza kwiruka inyuma ikipe ya APR FC. Mu yandi makuru kandi akomeje kuvugwa hanze y'u Rwanda, nuko umutoza w'ikipe ya Liverpool yatangaje yuko Diogo Jota ku mvune yagize bakina n'ikipe ya Inter Milan ari imvune yoroheje, ari uko ku munsi w'ejo ubwo bazakina n'ikipe ya Norwich uno musore batazamubona bitewe nuko aka kabazo katararangira. Naho ikipe ya Manchester United umutoza Ralf Rangnick nawe akaba yamaze gutangaza yuko umwuka ari mwiza mu ikipe ya Manchester United, dore ko mu kwezi kwa mbere ibintu bitari bimeze neza. Manchester United rero ikaba yiteguye gukina n'ikipe ya Leeds United muri shampiyona y'Ubwongereza. Yahandi hanze y'ikibuga? Ya hanze y'ikibuga ni kuri Samuel Etofis. Samuel Etofis bakaba byagaragaye yuko hari umugore bita Maskman Julia, akaba ari umwongereza babyaranye, bikavuga yuko ngo Samuel Etofis yamuteye inda agikina muri Espagne, akaba rero bafite umukobwa w'imyaka 22. Samuel Eto ngo akaba yaramwihakanye, bivuga yuko rero urukiko rwemeje yuko Samuel Etofis agomba kujya atanga indezo, ndetse ahereye ku mwaka wa mbere kugeza umukobwa afite imyaka 22. Joseph, warakoze cyane. Warakoze cyane namwe. Imikino n'imyidagaduro birajyana. Sumutabayezu nayo yageze muri studio. Abayezu ikaze. Warakoze cyane Ferdinand. Haravugwa mikiho. Amakuru avuga mu itagadiro nuko nyuma yuko hari amakuru avuzwe yuko umuhanzi Bruce Melody ajya gushyira hari imodoka yaguze ifite agaciro ka $200,000. Hari abatarabivuzeho neza, dore ko senateri Havugimana Emmanuel uherutse no kuvuga ku bijyanye n'imodoka ya Bruce Melody bigakurura n'impaka ku mbuga nkoranyambaga. Yasobanuye icyo yashakaga kuvuga ndetse anakura n'urujijo ku bari babifashe nabi. Senateri yavuze ko amafaranga $200,000 yaguze ino modoka yari kuyubakamo ishuri ry'umuziki ryari kuzafasha abana bakiri batoya bazamu kugira ngo bazanamukurikize banamwigireho aho kugira ngo agure imodoka ya $200,000 ntigiye n'icyo imumarira mu buzima busabe bwa buri munsi. Oh,
Huye kubijyanye n'imodoka Bruce Melody bivuga ko yaguze miliyoni 200 bigateza n'impagarara. Reka tugane ku muhanzi w'umunyanigeria uzataramira abanyarwanda ku munsi w'ejo. Yahaye igisubizo abibazaga impamvu apfuka ijisho rimwe. Uyu nguyu akaba ari umuhanzi witwa Ruga. Mu kiganiro gihanye n'itangazamakuru ku munsi w'ejo yavuze ko ubwe yahisemo guhisha ijisho rimwe bitewe n'uko we ubwe agendera ku mbunda bita Ruga. Imbunda rikaba rakozwe n'uruganda rwashinzwe n'uwita William B. Ruga rwashinzwe mu kagiye 1949. Imbunda nyinshi zakorwaga akaba arizo mu bwoko bwa pistoli. Imbunda ntoya uyirashishije rero bikaba bisaba yuko aba agomba kwipfuka ijisho rimwe kugira ngo adahusha. Uyu muhanzi yari impamvu yahisemo no kwipfuka ijisho rimwe ni kugira ngo atazahusha mu bijyanye n'umuziki, ndetse ko indirimbo imwe azajya akora izajya ikundwa, dore ko yitwa Dior imaze kuba indirimbo ikunzwe haba ku mugabane wa Afrika ndetse no ku yindi migabane. Tugiye muri Tanzania mu rugo rw'umuhanzi Ali Kiba, ntabwo bimeze neza dore ko umugore we ari kumurega. Umugore we yitwa Amina Karef akaba akomoka mu gihugu cya Kenya. Uyu mugore ashaka ko batandukana kuko uyu mugabo yananiwe inshingano z'urugo. Bombi bashyingiranywe mu mwaka mu nshingano z'urugo ngo uno mugabo atubahiriza harimo kuba atita ku mugore, atita ku bana, ndetse kwe n'amafaranga aba agomba gutanga ku kwezi adatanga, umugore akaba ari we wirwanaho kuri buri kimwe cyose. Dukomeje kandi ni na Corey Cross, ni umuraperi ukunzwe muri Leta Zunze z'Amerika, we yatangaje ko agiye gukora ubworozi bw'inka, dore ko n'umugabo yarasanzwe rwose yifitiye uruganda rucuruza rukanakora inzoga zizwi nka marikeri. Kuri ubu ngubu rero inka ya mbere yamaze kuyigeza mu kiraro. Avuga ko afite inzozi zo kuzaba umworozi mwiza mu mujyi wa Atlanta, nk'uko nawe ubwe yabinyujije ku mbuga nkoranyambaga. Avuga ko agiye korora inka akongeraho n'amashevale. Kanye West we akomeje kwiyama, abavuga yuko yaba afite indwara zo mu mutwe, dore ko n'umugabo ntakidakora kugira ngo akomeze yegukane umugore we, dore ko mu minsi yashize uyu mugabo yanze gusinya ku mpapuro za gatanya zari zamaze kumugezwaho. Amakuru kandi akavuga ko haba uwitwa Pete Davidson n'umutwari uyu mugore nawe amwita umuntu ufite indwara zo mu mutwe. Haba ndetse ibinyamakuru bitandukanye harimo TMZ na Page 6 akabeze rero ari kwikoma. Harya kuri Saint Valentin yabigenje gute? Saint Valentin uyu mugabo yabonye ko uwo mutwari uyu mugore ari gukora iyo bwabaga kugira ngo mutware, afata ipickup imodoka yo mu bwoko bwa pickup ikamyo ayizamo indabo ayigeze imbere y'urugo rwa Kim Kardashian. Nubwo Kim Kardashian we nta reaction nigeze atangaza, ariko yarazemeye, yarazakiriye. Oya, zari zihari gusa nta makuru hari yuko yazakiriye nazishimiye. Nayo ngayo. Urakoze cyane yabaye Zasumuta Marite dusoreze nahangaha makuru yaragezweho muri iri joro. Tunashimira abadukurikiye bose. Nibyo, dushimire abadukurikiye bose. Twabonye muri gahunda y'amakuru yavugaga. Nge rero nari Martin Nyirijabo. Icyo twabibutsa nuko inama y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe ndetse n'umuryango w'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'u Burayi yarangiye kuri uyu wa gatanu. Nibyo, yasojwe kuri uyu wa gatanu, hafashwe ingingo zitandukanye zo gukomeza ubufatanye hagati y'impande zombi. Tubifurize weekend nziza.